Arapi e fu tu fite papa. Arapi e fu tu fite papa. Arachari ki jana na kio bodede. Arapi e fu tu fite papa. Umukendi da watu poro kagame. Arapi e fu tu fite papa. Uyu ni nyiribigwi nibinda zabikora. Gerageje yaduhaye amazi meza aduha amashanyarazi inana guhari hasobanutse nkuko asobanutse ubu yaduhaye imihanda aduhaye imodoka tugendamo yaciye ibintu byinshi mbese twateye imbere turahinga tukeza tugemurira n'umujyi wa Kigali urumva twageze ku bintu byinshi bitandukanye dufite amashuri dufite ikigo cya Nyarufunzo dufite Mageragere hano ni byinshi nazabuye yaduhaye ibitaro turamushimira cyane nta kintu atadukoreye n'ubu kandi akibidukorera twaribwaga n'ingona nk'abatuye muri Kavumu njye ntuye muri Nyarufunzo ariko abantu b'i Kavumu bari bararushye cyane bavomaga amazi mabi kandi natwe nubwo twari tuyafite ariko twararwanaga kugira ngo tubashe kuvoma urendashima ko buri muturage wese hafi ya twese 80% dufite amazi mu ngo turabimushimira cyane njye nzamutora 100% nzagera aho saa 12 kugira ngo mbe uwa mbere mu cyumba cy'itora murakoze